Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe ndabasuhuje mwese abari mu rusengero muzu y'Imana hanyuma ndabasuhuje ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha abafite ibyifuzo Imana ibisubize kandi niba hari abarwaye Imana ibakize mu izina rya Yesu reka dusenge Imana Mwami Yesu urakoze cyane kuduha uyu mwanya mwiza wo kuvuga ijambo ryawe kuri uyu munsi wa Noheli mu 2022 ni umwaka turi gusoza ni umwaka twarinzwemo nawe n'ubundi nko kwatwiza mu myaka yose yatambutse uyu munsi ni umunsi ukomeye cyane kuko ni umunsi wo kwibutsa igihe wavukaga ari nabwo nyine gahunda yo gukiza umuntu yari itangiye hano kuri iyi si warakoze cyane Yesu ngwino rubane nanjye mu ijambo ryawe ngwino unyobore mu ijambo ryawe ngwino wigisha ubwoko bwawe ngwino uganiriza abantu bawe ngwino mwami Yesu igihe icyo uvuga turakwemereye Yesu duciye bugufi cyane kugira ngo uzutambutse ubutumwa bwiza ijambo ryawe rigere ku bantu bose ushaka kurigeraho haba mu rusengero hano n'abazabyumva nyuma bose kandi basabiye imigisha mu izina rya Yesu amen tugira kumva ijambo ry'Imana kuri uyu munsi mwiza wa Noheli nkuko nabivuze mu kanya mu isengesho muri uyu mwaka w'2022 ni ijambo Imana impaye kubagezaho ni ijambo ryiza cyane tubona mu butumwa bwiza kubwanditswe na Luka igice cya kabiri umurongo wa 8 kugeza hariya kuri 15 reka dusome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo uravuga ngo marayika abwira abungeri ko Yesu avutse muri icyo gihugu harimo abungeri bararaga ku gikumba bahindana kurinda umukumbi wabo nuko marayika w'umwami Imana abahagarara iruhande ubwiza bw'umwami burabagirana bubagota impande zose bagira ubwoba bwinshi Marayika arababwira ati mwitinya dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose kuko uyu munsi umukiza abavukiye mu murwa wa Dawidi uzaba Kristo umwami iki niki kiri bubabere ikimenyetso nuko muri busange umwana uruhinja yoroshwe imyenda y'impinja aryamishijwe mu muvure w'inka muri ako kanya haboneka ingabo zo mu ijuru nyinshi ziri kumwe na marayika uwo zisingiza Imana ziti mu ijuru icyubahiro kibe cy'Imana no mu isi amahoro abe mu bo yishimira aba marayika bamaze gusubira mu ijuru abungeri baravugana bati nimuze tujye i Betelehemu turebe ibyabayeyo iby'umwami Imana itumenyesheje niryo jambo tugiye kuvugaho muri uyu mwanya ni ijambo ryerekana nyine ko Yesu yari amaze kuvuka icyo gihe hari abungeri bari mu kazi kabo nyine k'ubungeri abungeri ni abashumba bagiye kubona abona marayika w'umwami Imana abahagaze iruhande ubwiza bw'umwami burabagirana bubagota impande zose bagira ubwoba bwinshi aya magambo iyo umuntu yasoma yihuta ntabwo ashobora kumenya wenda icyo bishatse kuvuga ariko kuki bagize ubwoba bwinshi bagize ubwoba bwinshi kubera yuko hari hashize imyaka igeze kuri 400 mu gitabo cya nyuma cy'umwisezerano rya kera cyitwa Maraki
Aho niho umuhanuzi niho Imana iheruka kuvuganira n'abantu ikoresheje nyine abahanuzi kuva kuri Malaki kugeza mu butumwa kugeza nyine mu isezerano rishya. Nta wundi muhanuzi cyangwa se ntabwo Imana yarongeye kuvugisha abantu. Noneho nyuma y'imyaka 400 abantu bongera bagiye kubonabona Malayika araje bagiye kubonabona abahagaze iruhande bati no turapfuye. Imana imaze imyaka 400 itavugisha abantu, none nitwe duhuye n'akaga ko kugira ngo Imana aba ari twebwe imanukiyeho ikaba ijya kutuvugisha ngo igire ubwoba bwinshi. Ubwoba bagize ubwoba kubera ko Imana yari imaze igihe itavuga, none bavuga ati turapfuye turashize. Twari tuzi ko Imana imaze igihe itavuga, none ubwo ije kandi ikaba itubanukiyeho twebwe ikaba ije kutuvugisha hano turapfuye. Bagira ubwoba bose bahinda umushyitsi. Nibyo dusomye hano nyine ngo bagira ubwoba bwinshi. Malayika ngo arababwira ati nyine Malayika bajya kubagize ubwoba bwinshi arababwira ati mwitinya mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza. Yesu ashimwe, ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose, kuko uyu munsi umukiza abavukiye mu murwa wa Dawidi uzaba Kristo umwami. Ndetse yanakomeje, reka nsome ibyo yavuze byose hano ngo iki ni cyo kibabera ikimenyetso, nuko muri rusange umwana w'uruhinja yoroshe imyenda y'impinja ayabishijwe mu buvure w'inka. Aya magambo nyasoma numvise ngomba kuvuga ikintu. Ubundi tuzi ko itorero rya Kristo ryatangiye nyine ku munsi wa Pentekote. Ubu mukaba mwandikaga intumwa, ariko muri iri jambo nsomye nonaha cyangwa se iri jambo turimo kumva nonaha, harimo ikintu gishyashya bamwe mushobora kuba mugiye kunguka. Ubundi muzi ko mu nsengero zacu habamo gahunda zitandukanye, ariko gahunda ziba zikomeye zirimo cyane cyane harimo gahunda y'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana mu by'ukuri akenshi bivugwa na pasitoro cyangwa se n'umuvugabutumwa ubundi Imana yahagurukije, ariko byose haboneka nyine umukozi w'Imana uvuga ijambo ry'Imana. Hanyuma mu bindi biboneka mu rusengero ku cyumweru cyangwa se mu minsi y'amateraniro nyine tuba twateguye, nyuma y'ijambo ry'Imana ikindi kiboneka ni uko haba hari korari ihimbaza Imana cyangwa se hari abaramyi baramya Imana. Abo nabo ni icyiciro gikomeye mu materaniro tugira mu nsengero. Urumva, hanyuma kandi hakabonekayo n'abantu baba bateze amatwi ijambo ry'Imana, kandi bateze amatwi indirimbo ziri gutambuka z'amakorari ziri mu rusengero. Aha ngaha mu buryo bw'igitangaza habonetse church, habonetse itorero rwose, habonetse amateraniro akomeye. Impamvu nabakora amateraniro akomeye ni iyihe? Ni uko harimo umuvugabutumwa. Umuvugabutumwa wabonetse aha ngaha ni Malayika waje avuga ati mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza. Urumva ko yavuze ubutumwa bwiza, ari nabwo nabwo tuvuga, ari nabwo ndi kuvuga nonaha. Ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose, kuko uyu munsi umukiza abavukiye mu murwa wa Dawidi uzaba Kristo umwami. Yarakomeje ati ikindi kiciro babera ikimenyetso, nuko muri rusange umwana w'uruhinja yoroshe imyenda y'impinja aryamishijwe mu muvure w'inka. Urumva Malayika we cyangwa se umuvugabutumwa w'iryo teraniro ryabaye uwo munsi, umupastori w'icyo gihe yabaye Malayika, avuze ubutumwa bwiza, abwira abantu ko isi ibonye umukiza, ati mbazaniye ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose, uyu munsi umukiza yabavukiye. Ubutumwa bwiza bwaravuzwe hano hantu
uvuga na pastoro w'umumarayika. Nuko cyakurikiyeho n'iki rero ngo muri ako kanya haboneka ingabo zo mu ijuru nyinshi ziri kumwe n'amarayika uwo zisingiza Imana ziti mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana no mu isi amahoro abe mu bo yishimira Yesu ashimwe. Urumva amarayika noneho korali irabonetse nayo ngo bari benshi rwose bahita basingiza Imana bati mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana hanyuma no mu isi amahoro abe mu bo yishimira. Aba bari abungeri cyangwa se abashumba bagize ibihe byiza bene data, habaye ibihe byiza hariya hantu, habonetse ijambo ry'Imana, haboneka ubutumwa bwiza. Abungeri cyangwa se abashumba babwirwa yuko isi ibonye umukiza, bareka tubazaniye ubutumwa bwiza ati isi uyu munsi huye n'inkuru nziza kuko isi ibonye umukiza, umukiza yabavukiye. Korali yo mu ijuru yaje nayo yunga mu rya marayika bavuze ijambo ry'Imana, iza muri icyubahiro cy'Imana iti mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana kandi no mu isi amahoro abe mu bo yishimira. Uri mu materaniro yarabonetse, pastor yigishije, korali yaririmbye yahimbaje, abashumba nabo bateze amatwi. Nuko bamaze kubyumva rero baravuga bati abashumba bamaze kubyumva bafashe umwanzuro wo kujya kureba kuko uwo mwana aho yavukiye. Uyu munsi rero reka tumere nk'abashumba nk'abungeri, bamaze kumva ijambo ry'Imana, bamaze kumva ubutumwa bwiza, bamaze kumva icyo Imana itangaje, bamaze kumva yuko isi ibonye umukiza, bamaze kumenya yuko kuri muri iyi si havutse umukiza, ko habonetse Yesu akaba yaje yavutse, isi ikabibonye umukiza, isi ikaba igiye gucungurwa cyangwa se ikaba icungwa, ahubwo abareka nabo bagasingiza Imana bakavuga ugukomera kw'Imana, bakavuga ko Imana ikwiye guhabwa icyubahiro nk'uko igihabwa mu ijuru ngo no mu isi naho ntigihabwe, ngo duhe Imana icyubahiro mu isi nk'uko mu ijuru bakiyiha. Ibi bintu byose byabaye ibintu byerekana ko habaye iteraniro rikomeye cyane, habaye urusengero, aho hantu hahindutse urusengero rwubatse aho ngaho ku musozi, urusengero rudafite amabati asakaye gutyo ubona, ariko urusengero rufite abantu, rufite n'abavugabutumwa n'umuvugabutumwa, rufite n'abakorari. Habonetse urusengero rutubatse n'amatafari ku mpande, habonetse urusengero, habonetse ahantu ho gusengerwa, habonetse inzu y'Imana mu buryo bw'umwuka, habonetse urusengero. Abashumba bongera bavuga bati tujye kureba ko kuko uhawe umwana yavukiye, tumaze kwibyirwa, tumaze kumva inkuru nziza, tujye kureba uko bimeze. Uyu munsi rero ni umunsi wa Noheli, ni umunsi turi kuvuga ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose cyangwa se uri ku bantu bose, kuko umukiza Yesu yatuvukiye. Uyu munsi twe mu kwibuka ko Yesu yatuvukiye, ni umunsi ukomeye, ni umunsi uri mu mateka y'isi n'ijuru, ni umunsi ufite ubusobanuro bukomeye, ni umunsi utwereka yuko gucungurwa bishoboka. Kuko kuri uyu munsi wa Noheli nyine isi yabo yahinduye amateka, kubera ko Yesu yaje mu isi haboneka amateka mashyashya, isi ibona uburyo bushyashya bw'amateka. Uyu munsi rero abashumba nk'uko bagiye kureba nyine aho Yesu yavukiye, natwe mu kwizera Imana tugende mu kwizera cyangwa se mu kwizera kwacu mu mitima yacu, turebemo ko dushaka ko Yesu tumwumva tumubona, Yesu atuvukire natwe, Yesu tumubone mu buryo bwo kwizera, tumwumve. Bagiye kumureba twe ntabwo tugiye gufata urugendo ngo tujye iyo ngiyo, ariko mu mwaka kandi ndagusaba ngo utegure umutima wawe wisuzume, wumve yuko uri mu kumva Yesu muri wowe. Niwumva atari mu kumwumva, usabe Yesu kugira ngo agufashe umwumve, wumve Yesu muri wowe, wumve Yesu avugira muri wowe, wumve Yesu akubwira ijambo, wumve Yesu agutangariza inkuru nziza, wumve Yesu mu bugingo bwawe ko arimo. Aka ni akanya kugira ngo tumere nk'abari abashumba, tugere aho Yesu ari, tumwumve, tumwibonere,
muri aka kanya mu kwizera ndakuremamo kwizera gukomeye ku byo wumva Yesu mu bugingo bwawe mu bugingo bwawe Yesu rero mu byukuri kumwumva neza no kwisuzuma ukareba ko nta cyaki kurimo wacyumva kikurimo ukacihana kikagenda Yesu mbese Yesu agafata umwanya wa mbere muri wowe Yesu akategeka ubugingo bwawe Yesu akakuzura hose mbese tujye Betelehemu tujye mu kwizera twumve rwose ko Yesu twamugezeho cyangwa se Yesu turimo kumwiyumvamo turimo kumwumva muri twe Yesu tumwumve muri aka kanya tumwereke ko tumushaka tumwereke ko dufashe urugendo mu buryo bw'umwuka ko tugiye kureba aho hari aho yavukiye uyu mwanya Yesu avukire muri wowe uyu mwanya Yesu umwumve muri wowe uyu mwanya Yesu umwumve gutangaza inkuru nziza uyu mwanya Yesu akore ibitangaza mu buzima bwawe no mu bugingo bwawe aho Yesu ageze haboneka ibisubizo Yesu yageze ahantu avana nk'ibyaha y'umuntu amusabye imbabazi Yesu yageze ahantu avanaho uburwayi uyu muntu amutakambiye ati nkiza uyu mwanya Yesu ndamwinginze kugira ngo yinjire mu bugingo bwawe wumve ijambo ry'Imana muri aka kanya niba asanzwemo kandi umukomerezemo nyine kandi umusabe kugira ngo aguhe ibyo ukeneye akubabarira ibyaha kandi niba ari ibyifuzo ufite ubimubwire niba urwaye umubwire agukize kuko Yesu wacu arashoboye tujye gusenga Imana iyi noheli y'uyu munsi iyi noheli y'ibyishimo iyi noheli y'ibisubizo mwese mbifurije ibisubizo biva ku Mana kandi mbifurije ko Yesu mumwumva muri mwebwe mu izina rya Yesu amen mwami Yesu urakoze cyane kubwira ijambo hari ahantu habaye amaterano akomeye cyane habonetse umuvugabutumwa wigishije avuga ubutumwa bwiza avuga ko muri isi habonetse umukiza avuga ko yamaze kuvuka ubwo niwe Yesu niwe yavugaga umumarayika nyine uriya muvugabutumwa yakoze umurimo ukomeye abungire bumva natsinzwe mu mitima bagiye kumva babona n'amarayika baje benshi bahimbaza Imana aho hantu haba amaterano haba ibihe byiza habaye ibihe byiza bidasanzwe humvikanye ijambo ry'Imana humvikanye gusingiza Imana humvikanye indirimbo z'Imana zivuye ku bamarayika habonetse abatega amatwi ijambo ry'Imana n'abumva indirimbo z'abamarayika aribo bashumba aribo bari abungeri habaye iteraniro rikomeye habaye urusengero hariya kuri uriya musozi mwami Yesu ndakwigeza kugira ngo urusengero rwabonetse hariya hantu ruboneke no kuri mwene Data uri kumva ijambo ryawe muri mwene Data uri kumva ijambo ryawe muri aka kanya yumva ijwi rimuvugisha ibyo mu ijuru yumva abamarayika bamuririmbira basigiza Imana uyu mwanya w'umwanya wo kumva amateraniro meza mu buryo bw'umwuka uriya munsi wa Noheli wa kiriya gihe mwami ndabifuza muri aka kanya kuri buri wese uri kumva ijambo ryawe mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen.